Uyu muntu aho twamubikiye, uzana ibintu by'impuhwe, uzana ibintu by'impuhwe, nawe rero Ariko ubundi utangiye Jipo, gutesha kora akazi, dutogose nandi, ugende utogosa andi, ushyiramo n'ikiro cy'urusenda abiri. Hey, abiri. Musakara. Alex, uraho? Urabona iza kenshi. Nari nkukumbuye, mukuru wanjye we. Tumva mu rugo twe tumaze iminsi koko iminsi yose. Nari nkukumbuye, mbona telefone yawe utari ikimpamagara. Wowe se kutampamagara? Wanyanze bigeze aho ngaho? Nawe ntabwo umpamagara, ariko wakagombye kumpamagara nkareba. Icyo mwabivuganyeho n'umugabo wawe? Oya. Nasiga nicara aha ngaha ne. Makuru y'iminsi? Basa neza. Usa neza, urakoze. Basa neza cyane. Mbona nari ngukumbuye udukuru twawe, ntabwo wabyumva. Oya, wankumbuye wampamagara cyangwa ukansura. Nyine mama Alex, mva nkubwire rero, nagize ubwoko kongera kuguhamagara, ntabwo nabona ukuntu mbikubwira. Ariko se ibyo bintu byagenze bite? Ejo niyo twavuganye kuri telefone, ibintu nakubwiye ntubyibuka? Ndabyibuka cyane. Cyangwa Alex, umugabo yanteye ubwoba. Hari ubwo mperutse kuza iwawe udahaye, mpasanga Alex wa muhungu wawe. Icyo gihe ushobora kuba atari yakoze hari. Alex turaganira nyine nk'umwana wa mukuru wanjye musanze mu rugo, ariko wumve ngo twagezemo hagati, papa Alex aba araje arahansanga. Nyine Alex nawe ahita agenda, nsiga aho ngaho muri salo nyine, nsigara nganira na papa Alex. Papa Alex twaraganiriye, turaganira, hashize akanya mbona ararakaye. Arakazwa Ese n'iki? uyu mugabo ukundeba ndakariye, bigenze bite noneho? Yarandakariye, ambwira nabi, nyoberwa ikintu mpfa nawe, umva hafi yo kunywa. Shaga igiye rebera iriya modoka yanjye ukuntu isa. Bibaye iki se? Ruriya rukadogo banzanira usigaye runyegereza imodoka nabi, reba ukuntu ase uri kuyireba. Njye ndabona isa neza. He ako gigi, iriya modoka isa kuri iriya amadowadowa, urabona iriya ari imodoka yogeje koko? Mu by'ukuri buriya yayogeje koko? Ugakabya ibintu. Njyewe mba mbona isa neza, ubwo ni bya bindi byanyu by'abakire. Njye se ko ntayo mfite? Kamubwire. Nabwirwa n'iki? Yayogeje nabi rwose, nabi cyane, ndetse ahubwo biranakabije. Ahubwo tugende sha. Reka nkubwire nyine, wowe kubera ko nta modoka ufite uri kumva ko yayogeje koko. Njye ndabona isa neza. Nta kintu yogeje rwose, habe n'akantu na gato ndi kubona. Ahubwo yayanduje, iyo apfa no kuyihorera akareba uko yari imeze. Ariko Kuko ikibazo uburyo- kiri ku mapine wenda, ahandi ndi kubona Ahantu hose nta kintu yankoreye rwose, yayangirije kabisa. Okay. Sorry. Bye. Ese buriya byatewe n'iki koko? Njye simbizi, ashaka ari ibibazo mufitanye. Ese ibibazo ko ari ibyanjye nawe, wowe wabikuzana mwate? Wenda ishobora kuba azi ko ari njyewe ukugira inama, cyangwa se wenda kumva ko njyewe nawe ari twe dushuka Alex akitwara nabi mu rugo, Oya. Mama Alex, mva narumiwe, twaricaye turaganira nyine, mva ageze aho ararakara hafi yo kunkubita, arambwira ngo muvire mu rugo, sinzongere Alexis? ngo sinzongere kumugarukira mu rugo. Noneho niyo mpamvu wikubye kumpamagara? Ibaze umuntu ibaze umugabo wa Reka mukuru da. wawe kugira ngo akubwire ngo ntuzamugarukire mu rugo, afite mukuru wawe ufite uburenganzira bwo kuhagenda. Ariko mama Alex, umugabo wasigaye anywa inzoga, ko atangaga inzoga? Babarira umbwize ukuri. Alex nta nzoga anywa. Wenda hari icyo muziho, akunda kugira umujinya, avoma hafi pe, ibyo byo ndabizi, ariko Alex ntabwo yanywa inzoga. Kuva uwo munsi nahise ngira ubwoba, ndavuga ngo sinzongera kugaruka mu rugo rwanyu, nawe sinzongera kuguhamagara, umugabo watazongera tuvuga akumva tuvugana, basi akagira ngo ni njyewe utuma urugo rwe rutagira amahoro. Oya, ntabwo ari wowe pe, wenda nibyo ni ibindi aba yitekerereje. Erega buriya ahanini kugeza ubu ngubu abambwira ko Alex atari uwe, yakomeje kubishimangira, nkamusobanurira, ntacyo ntakoze. None se umwana umaze kuba umugabo niwe atangiye kuvuga ngo ntabwo ari umwana we? Nyine ngo kubera ko agira imyitwarire adashaka, ngo abona ko nyine namukuye ahandi. Iki umugabo we sinzi ikibazo none asigaye afite. Umwana amaze kugira imyaka 18, 20, muri 20 nibwo atangiye kumva ko atari uwe kubera ko afite imico mibi. Umva, icyo ngicyo nicyo papa Alex dupfa, ankubitira, akantuka. Yagize naho kugukubita? Ibintu nk'ibyo. Ubu sinzi icyo nzakora. Ubwo twigendere, tugende mu kazi sha, twakererewe. Ariko ngiki ndibutse, undi mideni. Ngewe muri mideni? Ideni rimeze gute? Koma nanjye undi mideni, kandi ugomba kurimvamo uko byagenda kose. Deni? Ryibuke neza kandi urimvemo kabisa. Kumva sha, ntaryo nibuka pe. Deni wari impaye ryari? Ariko ngiki ntabwo wibuka ko undi mideni koko? Siko naba ndi kurimo, aho nkaba ntarakwishe se? Mbwira. Undi mideni rwose. Nangahe? Kandi ugomba kunyishyura. Nangahe? Njyewe nyibutsa, nta kibazo mfite. Shaka igihe wagiye. Nta kibazo ese, ntabwo mba nibuka kandi nawe urabizi. Sha, reka nkubwire Gigi, ubushize ntabwo nakubwiye ko nshaka kuganiriza Makuza ku bijyanye n'ubukwe? Se niryo deni wavuga? Iryo deni nyine. Aya, iryo ngiryo se. Ahubwo reka nkubwire, wowe tuza, ubwo tuzi umugabo ni uwawe. Oh my God, ngo? Nakubwiye ngo tuza, umugabo ni uwawe. Ahubwo nimugoroba navuye mu kazi, umva numva nyine ngiye kuza nkahita mbikubwira, nkahita mpura na wa muhungu dukorana Alex ni inkuru. Ko zacitse byanazo ntizibura. Yahise njyana muri story zo muri karitsiye y'iwabo. Ikibazo ukuntu nabikora iyo nkuru nkaba ntayiraranye, aho rero zimpe neza, noneho neza ku murongo. Menya ngo njyewe affaire naraye nyirangije. Bimeze bite rero? Wowe nakubwiye ngo tuzi, ariko mbere y'uko nyikubwira, mbere y'uko mbikubwira, urabanza unyuze ahantu ugure arya. Ndumva nkumbuye, cyakora nkumbuye inkoko ya hahandi. Sha Gigi, Iriya nkoko utarayimpa, menya ngo inkuru ndamira. Gigi, usibye n'inkoko. Imfunguzo ndazibika. Usibye n'inkoko n'ikindi kintu cyose uri bushake, ahubwo nkubita amakuru wowe, ubundi ibindi ubimbaze. Hari ikibazo? Ubundi Iyi niwe nkuru, wanjye. ibindi umbwire icyo ushaka cyose nyuma y'inkuru. Njyewe nkimara kukubwira ko ngomba kubikora, naraye mbikoze. Ahisho cyagiye wa mugoroba wahise ubikora? Si uranyobewe? Ngiye kuba nabikora. Ubundi ni wowe wanjye, ni wowe wanjye mama. Uri mabuja rega. Ni wowe wanjye pe. Cyane. Ati iki rero? Rero naragiye musanga muri office, nubwo twari twabivuganye, mushyira document, ntangira kubimuganiriza. Ariko menya ngo umugabo uramufite. Ah, wibeshye sha Gigi, urabeshye. Wowe nyuma y'akazi tuze guhura. Koko se? Inkuru zose nzikubwiye. Koko se, sérieux? Akererewe sha. Sérieux se koko? Yewe we, tugiye nuko iyo nkuru ndaza kubikubwira neza nitonze, nyirambure. Aho ushaka hose nta kibazo, tuvuye mu kazi rwose, nkurikije ibintu mbwiye, Ako si ukwiriye ntunyizere? kwicara hano. Ntunyizere? Ahubwo si bwo ya hoteli ni iya nyayo? Dushaka indi hoteli irenze iriya. Rero tujye mu kazi, twakerewe rwose, telefone yanjye ndayimenye. Pole sha. Tujye mu, oya, ntaribi, tujye mu kazi. We ako se mabuja? Yes. Ubundi byari byo nibaza, uyu muzigo tumaranye iminsi ahangaha, amasezerano kwari ukugeza umuzigo aha tubona ibiceri byacu kuri konti, bimeze bite? Ubundi ikibazo gihari ni iki? Ukuntu bihagaze. Cyangwa waraturiye? Ukuntu bihagaze, n'ubundi akazi turagasoje, kampamagare mabuja. Waragasoje? Twumve Ntabwo icyo tugasoje. atubwira. Ndagira ngo ahubwo waratinze. Tumuhamagare. Muhamagare. Twumve icyo avuga. Mabuja, muhamagare twumve ibyayo. Waratinze cyane. Wanze ko tunamunyuzura. Oya, ibyo si byo batubwiye, ibyo birimo. Hamagara uwo mukiriya Muhamagare. azana amafaranga. Twumve. Cyavuga niba ari no ku Tube tumwinezezaho gake gake. Atari n'igikobwa cyiza sha, abakire bitamo. Numva. Mabuja, mwiriwe neza. Akazi waduhaye ko twakarangije, umuzigo wadutumye tukawuzana, ubwo bimeze bite? Ibyo twari twumvikanye ntitwabishimiye, amafaranga y'isi yagize kuri konti zanjye. Amafaranga wahashyize ni aya avansi. Twumvikanye ko mugomba kumumarana amezi 6, sibyo? None nta n'amezi angahe arashira mutangiye kumenya ibyo twumvikanye gusa. Aka kanya iminsi ingahe ishize muhite mwumva ko ibyo twavuganye birangiye. Mabuja, ntabwo ari uko twabivuganye. Twavuganye yuko nitumuzana duhita tukubwira. Muzigo twarawuzanye, none urabihinduye. Natwe rero amafaranga ubwo urayakuba kane. Tuza. Kuko waduhaye amafaranga make. Amezi 6, amezi 6 si? Nabahaye amafaranga make se? Njye nawe ntabwo twabanje guhura tukumvikana? Ariko Alex, ntabwo uzi ko umaze kuba umuntu w'umugabo? Ndi umuntu w'umugabo. None se ibibazo biri hagati ya mama wawe na papa wawe ubibona ute? Ibibazo biri hagati ya mama na papa arandenze nanjye kabisa, mba mbona bitoroshye. Ubona se bituruka hehe? Waba nta ruhare ubifitemo? Ariko se ngewe ngira uruhe ruhare mo hagati ya mama na papa? Njye nta kintu. None se Alex, iyo ubona intambara zihora muri uru rugo, papa wawe afata umwanzuro akihanukira agakubita mama wawe ureba, ubitekerezaho iki? Nawe nk'umuntu w'umugabo koko, ubona nta kintu wakora? Nanjye ndabibona, ariko papa ntacyo namukoraho, ntacyo namukoraho pe. Ubona umwanzuro wawe ari uwuhe? Umwanzuro ahubwo nawe ndi gupanga kuzava aha ngaha nkabasiga bonyine, kuko nk'uko wabivuze maze kuba mukuru. Ndashaka kuzigendera nkava aha ngaha. Ngo iki? Ugasiga mama wawe muri uyu muriro That's true. w'uru rugo? That is true. Ndakubujije, ndakubujije. None urashaka bigende gute? Ntabwo wasiga mama wawe muri uru rugo, noneho papa wawe yamwica noneho. Izi ntambara zaza everyday, ntabwo ngewe. Amafaranga twarumvikanye, ariko twumvikana iminsi turi bumarane. Iyo minsi rero uri kuyongera, ni ukuvuga rero kuba wongereye amezi tugiye kumumarana, uradukubira n'amafaranga. Yes, ako kana. Ibyo njye nta kibazo cy'amafaranga. Urayakuba kane kabisa. Yewe, nta kibazo cy'amafaranga mfite, habe n'akantu na gato k'amafaranga. Ahubwo ubu muzigo nabahaye muri kubikoraho gute? Muri kumufata mute? Muri kumukorera iki? Nta kindi turi gukora usibye kumugaburira. Ni ukumugaburira, siko watubwiye se mabuja? Muri kumugaburira ibyo, kumugaburira cy'ubu gutya byose nsorema. Nta kindi watubwiye, watubwiye kumuzana tukamugeza aha tukamugaburira. Nuhindura ibindi nabyo turabikora, cyo kuba ari amafaranga pe. Umva nkubwire. Wifuzaga iki se ahubwo? Murantengushye rwose. Ngewe icyo nababwiye ni ukutamwica gusa. Mwakabaye mumukubita. Sinabivuze, mabuja. Sinabivuze. Mukavunagura. Sinabivuze. Ni ukuvuga upfa kuba ubyemeye ko amafaranga yakubye inshuro enye. Amafaranga nta Tubabaza umuntu. Ikintu mbabujije ntabwo kumwica, ntabwo. Ubu aba yarabaye intere. Mwagombye kuba Mabuja, sinabivuze. Mukamuhindanya hahandi nyine. Nta umuntu wanywa amazi amureba. Wowe ngo ufiteho noneho Nta uburenganzira. kibazo dufite twebwe, Tuza. icyangombwa ni akazi. Ngo muramugaburira amafaranga, nta kibazo, amafaranga arahari. Uko byaba bimeze kose twabikemura, ariko nanjye mu nkorere ibintu uko mbishaka. Ntabwo ari Nshaka ko uwo ikibazo. muntu aba wa muntu nyine Ubu ni vuba. wahindanye, ku buryo nta n'umuntu wamureba. Nta n'uwamunyweraho amazi. Nta wamunyweraho amazi, wa muntu nyine udafite isura, mwaramuhindanyije, mwaravunaguye, mwarakonyaguye, nyine mumugire ukuntu nta n'umuntu n'umwe wamwifuza. Nta kibazo. Njye amafaranga nta kibazo, ndashaka ukuntu duhura tubikemure. Shyira kuri Ariko konti. mumbabarire, Ntabwo mumbabarire. ushyira amafaranga kuri konti. Araza vuba. Oya, bya vuba ntabwo biba Tugera biri mu vuba. mabuja. Mabuja ntabwo Sinabivuze. Ntabwo mabuja. Yewe, byabageraho vuba hashoboka, dukemure ikibazo cy'amafaranga. Reka Ariko tube nanjye munyemerere ko uwo muntu usanga mwamutubye isura. Nta kibazo dufite, mabuja. Ako kantu. Yarandenze. Ariko wubaye umuntu w'umugabo, ugomba kubihagararamo. Yes, I'm a man, ariko fight za everyday ahangaha wapi. But still your mom. Yeah, I like your mom. Okay, gumana nawe rero, urumva? Ntuzamusige muri uru rugo. Ahubwo nubona mama wawe agiye, nawe aribwo uzafata umwanzuro ugende, ariko ntabwo wamusigana na papa wawe. But dad is stupid. No. Ntabwo ajya yumva n'umunsi No. n'umwe. No, ntuzongere kuvuga papa wawe ngo ni Ntabwo ajya yumva, yirirwa amukubita ndahangaha mbireba, ariko nta kintu Ariko nabikora. bapfa wowe. Niyo mpamvu nkubwira ko nakwigendera, nakora iki? Okay Alex, ni ukwihangana rero, wowe na mama wawe mugakomeza mukarwana intambara, sibyo? Ariko gusiga mama wawe muri uru rugo, uwo ni umujinya nyine. Do you know, listen to me. Okay. Ndashaka kwigendera. Njyewe ndakubujije nka murumuna wa mama wawe, subizi ko ngukunda. I know. Ntuzasige mama wawe aha ngaha. Umunsi uzabona yafashe umwanzuro akagenda, aba ariko nawe uzagenda, kuko umusize aha wenyine none yavuga ati: "Dore arabinyeretse ko atari umwana wanjye, noneho aragiye." Bagatangira kubipfa, noneho bikikuba inshuro nyinshi cyane. Ntacyo ntakoze ndahangaha. Ariko uyu mwana akatanyitabara. Se yarivumbuye, yamenye ko ari njyewe wabigiyemo ngo bamwirukane. Yes, allo, bite Kado? Ese kutakivuga, utakimpamagara, byagenze bite? Oya Kado, ntabwo nakwirukana, buriya ntabwo wamenye uko byagenze. Yes. Ah, buriya madamu niwe wakwirukanye, ariko buriya yewe nta ruhare nabigizemo. Urabizi wari umwana mwiza, urabizi imipangu twari dufitanye yose. Madamu niwe wabigizemo uruhare, ariko iby'abagore se ntubizi? Ah, ba, uracyari umwana we, ntabwo wabimenya. Ariko buriya madamu niwe wabigizemo, kuko ngewe buriya nawe nakubwiye ngo yes, nzagukavaringa, ikibazo cyose uzajya nzagikemura. Ahubwo buriya nagerageje kukurwanaho ngo ndebe ko batakwirukana. Iyo nageze aho nishima, irungu riba ryashize. Yo, bazaza nkomeza kugaruka kenshi ku buryo utazongera kwicwa n'irungu. Ubundi papa Alex igihe azaza aba yaragiye, ujye umbwira. Nzajya nkurya. Nzaza. Nzajya nkubwira. Uri mukuru wanjye nkunda cyane. Ukuri, kandi ndagukunda. Mama Alex, rero nagiraga ngo ntahe nyine, ariko hari ikintu nashaka gusiga nkubwiye. Mama Alex, njyewe ibibazo byanyu byo muri uru rugo byara nyine, njye nta mahoro bikimpa pe. Nsigaye numva ntatuje nyine, numva mpangayitse cyane nyine ku bwawe. Sha mukuru, urakoze niba wicara ukantekerezaho. Erega uri mukuru wanjye, turavukana. Urakoze pe. Noneho iyo numvishe udafite amahoro, nanjye mbura amahoro, akazi kakananira, ibintu byose nkumva ntabyo nshaka. Hari inama rero nashaka gusiga nkugiriye. Mama Alex, Karama. Wasatandukanye n'uriya mugabo. Ngo iki kure? Papa Alex, wazamuretse. Uzi imyaka mbaye muri uru rugo? Nari nzi ko n'ubundi utabyemera. Ego, ibyo bintu nabihera he? Tandukana na papa Alex. Mwese imyaka umaze ushyamiranye nawe naguhize, uzi ko biriya bintu byo kugera no kugukubita, kugera no kurwana mushyamiranye kubera umwana wanyu Alex ahora avuga ngo waramutahanye mu rugo, ngo waramuzanye, uzi ko biriya bintu bituma inzika yiyongera, mukaba mwagirana n'ikibazo n'ubuzima bwawe ukaba wabubura. Ariko mama Alex, ni ukuri pe, nkugira inama nka murumuna wawe, nyamara uriya mugabo umuretse. Mama Alex, uracyari mutoya, wazabaho neza kandi hari igihe wazabona n'undi mugabo. Yewe, haturugo kre, ibyo bintu ko numva ntabibasha. Mama Alex, ubitekerezeho. Alex tugatandukana. Ariko nanone urumva aho kugira ngo mbure intama n'ibyuma usange ngiranye ikibazo n'umugore, ntabwo nari kukureka ngo ngirane ikibazo n'umugore. Nawe urabyumva, uzakurura umwana nawe uzabimenya iby'abagore. Ariko vraiment ntabwo ari njye wakwirukanye. Yes, ahubwo umva, ndashaka yuko nta muntu wa hano muri uru rugo, yaba mami, yaba makuza, yes, ndetse na nyiramahirwe aramutse aguhamagaye nawe ubwe, nubwo hari ibintu byinshi tuziranyeho hamwe na nyiramahirwe ndetse nawe, sinshaka ko hari umuntu n'umwe uzitaba na rimwe. Oya, na mami ntuzamwitabe, ahubwo ikibazo cyose uzagira, cyaba ikibazo kiri financial cyangwa se nyine ikibazo cyose kijyanye n'amafaranga, ngira ngo rero murabyumva, kijyanye n'amafaranga cyangwa n'ikindi kibazo wagira mu rugo muri famille, uzambwire nzagikemura. Ariko telefone iyo ari yo yose ivuye mu rugo rwanjye sinshaka kuyitaba. Yes, nizere ko tubyumvikanye gutyo, ibindi byose ujye umpamagara tuvugane. Sawa. Uburyo mubanyemo ariko urabuzi. Ndabuzi, ariko buriya bizashira. None uriya mwana we azakomeza gukura ate abona mushyamiranye buri gihe, abona mushyamiranye buri gihe? Ko azagira aho akabata ahangaha muri uru rugo akabasiga, mugasigara mwenyine, noneho papa Alex agahita abona aho ahera avuga noneho ko uriya mwana wa atari uwe mwamubyaranye, ahubwo umutahanye muri uru rugo uru nguru. Namara kugushinja icyo ngicyo, noneho Alex amaze kwigendera ko nawe yamaze kubirambirwa, bizagenda bite? Alex ntabwo yansiga, Alex arankunda kandi ko yabimbwiye hanyuma nanjye oya, Alex ntabwo yabikora. Ko twaganiriye akambwira ko azigendera akava muri uru rugo. Oya, yagira ngo yumve icyo uvuga, ariko Alex ntabwo yansiga. Ariko yarabirambiwe, umenye ko papa we aramubangamira, aramubangamira cyane. Oya, nawe agahita abikuzanamo, mugahora mubipfa mushyamiranye, uru rugo nta mahoro na make rujya rugira. Ibyo ndabizi ntayo, ariko ntabwo naturwa, ntabwo natandukana na papa Alex. None amaherezo basi tuzabibwire mu rugo. Oya, mbikiye ibanga. Nararibitse, nanze kuribwira mama. Mbikiye ibanga pe. Nakomeje ndihagazeho ndiryamaho, ubu mama azi ko umwana we yubatse urugo ruzima. Komeza umbikire ibanga. Nyine nakomeje ndaribika, ariko njye nigira inama yo kukugira inama y'ikintu wakora. Ariko reka nkubwire mama Alex, unaramutse ugiyeho gatoya ukava muri runo rugo, byibuze ukagenda ukareba ko papa Alex nawe agira igishyika cyo kugira gute, cyo kuza kugucyura, nibwo wabona akakigukunda. Erega papa Alex kera yaragukundaga, ntabwo nari nzi ko yagera ahantu ho kugukunda. Barankunda, ikibazo ni Alex, kandi nawe ni umwana, ibyo akora ni imyaka ye, ariko papa Alex ntabwo abyumva. None ko mwamubyaranye akaba atangiye kuzanamo ikintu cyo kuvuga ngo waramutahanye, n'uburakari n'umujinya bafite, no kubona ko umwana atagendera kuri gahunda ze. Kwa kugira uburakari rero niko gukomeza afata imyanzuro, bikazagera ku igihe noneho bivamo ibintu bibi. Ikintu mbwiye kirakomeye. Kuko niyo umwana akomeza kumva mu mutwe we papa we avuga ngo ngo sinamubyaye cyangwa wamutahanye aha ngaha, ngo sinamubyaye cyangwa nawe bimutera choc, kandi amaze kuba umwana w'umusore. Kuki we adashobora kwimajina ngo atekereze ati: "Kuki papa avuga biriya bintu?" Ati: "Mama hari ikintu yamishe." Umva se, adashobora kubitekereza gutyo, mama Alex? Karame. Njye rero inama nari mfite yo kukugira nka murumuna wawe ugukunda yari iyo ngiyo, kubera ko nibikomeza gutya, papa Alex agakomeza umushinga umeze kuriya, ku buryo atakagukubita atananyweye inzoga, mama Alex, bizavamo n'urupfu. Mbwiye binteye ubwoba. Siko nsheshuri umeze kubw'ijambo mbwiye. Ndakumva cyane. Rega kubaka urugo ni ishuri, kubaka urugo ni ikintu gikomeye cyane. Iyo ubona umuntu amara imyaka 20 mu rugo, mama Alex, ni uko aba yarihangana, sibyo? Ariko reka nkubwire, nk'Abanyarwanda, nk'Abanyarwandakazi, nta mpamvu yo gutinda ku muntu mumaze kugirana amakimbirane angana kuriya, ku buryo biganisha no ku mwana akavuga ko atamubyaye kandi abizi neza ko ari we waguteye inda, sibyo? Bivamo amakimbirane rero bikabyara urupfu. Niyo mpamvu usigaye ubona ingo z'iki gihe bisigaye birangira bamwe bicaye. Njyewe inama nari mfite ko kugira niyo ngiyo. Ejo bundi hatazavamo ibintu ukavuga ngo narakwihoreye, sinigeze nkugira inama. Umva, ntiwibabaze kora ibintu kubabuzuzi ibikimana none wowe niba se ufite impuhwe mwana, inama ibyo bintu by'ubutasi Kurameza hahandi uzavanga uri madodo. Ikintu kumwica kiri Urasana imikiranga. Igihe baguhereye, igihe bahereye bakubwira wowe nicyo. Vipi zawe? Soni. Ntabwo njye. Seka kandi wumve icyo bakubwira. Soni zigiye. Kubabarira aha ngaho, ibyo bintu ugomba kubimenyera. Soni mani, mukora akazi mbese ni ibiki? Mukora akazi mani, mukora akazi mani, mukora akazi se ni ibiki? N'inzara muzazikuremo, n'inzara mujye muziyogoramo. Bite wirirwa nora? N'ingohe muzipfure, n'ingohe muzipfure. Soni, ibintu by'impuhwe. Ari ubundi mabuja. Yes. Ntabwo tujya turya amafaranga tutakoreye. Aya mafaranga tugomba kuyarya twayakoreye. Uyu muntu aho twamubikiye, uzana ibintu by'impuhwe, uzana ibintu by'impuhwe, nawe rero utangiye guteshuka. Kora akazi, dutogose nandi, ugende utogose andi, ushyiramo n'ikiro cy'urusenda abiri abiri. Musikanga. Yabize.